N'undi umwe, bamwe nka batatu b'i Burayi bati: "Wavuze ukuri, ntitwakumva." Ati: "Kugeza uno munsi twatanze amafaranga yo kuzana Muhagiri, hari n'umureyo." Ariko ngo nibo baguze n'umutoza. Ngo nibo bayateranyije da, ngo muri ya gahunda yo gusenya Gasogi. Gasogi muzayiso Imana yahise iduha abana b'Imana, iduha Kirasale. Viens Kirasa. Huh? Iduha umwana w'Imana Kasa. Ari babiri kuvuga ngo igikarita nagifite, ariko ntibacyemera ngo tunywe esanse. Ngaho ni mu gitwari kugira ngo mbone ko Kenisi abeshya. Ariko kuki mukunda ibinyoma? Reka rero mbanze nkumvisha akandi gashya. Urumva kankumvise akandi. N'uyu muntu uri gusenga bamwumvise ariko. Hano hari sheke y'icyizere, niyo yasinye. Iyi sheke yatangaje. Uretse gatoya, reka nze nkumvishe hano. Ariko mwavuga mwagiye arabategeka kuko nta gihe batakoze inama. Banza wumve uyu muntu, ntabwo mvuga amazina ye, ariko nawe yiyumve, nawe atekereze yuko ibyo arimo ni umwe mu bashyigikiye système kibwitarization, ari no mu bajyanama bagiriye ngo reka dusenye Gasogi. Ariko ubu Rayon Sport yarigeze ku rwego rwo guhangana na Gasogi koko? Wumva icyago kuvuga ngo Gasogi, ubwo yarigeze ku rwego rwo gutinya Gasogi. Rayon Sport yarigiye kujya muri catégorie zikabije. Ubwo iyo ntare twari tugiye kuzana kuzarya ikize? Baza wumve. Ariko se ubu koko ugiye gukomanga mu ikipe yanjye? Noneho niba muri munange munankingurire. Ubu sha mugiye kuntegeka mu ikipe yanjye koko? Noneho ndabakira. Abantu batsinzwe baratsinzwe nyine, ariyirukankira ari mu mwihorero. Abantu batsinzwe baratsinzwe nyine, ariyirukankira ari mu mwihorero. Oreyo oreyo. Ubwo rero uko biri kose, mumbabarire, uyu munsi sindi buzane ibintu byo kuyishyuza Rayon. Nimwirwaneho, ubundi igihe cyo kubishyuza kizaza. Nguyu ngo bayijyana kuri sitasiyo ntango. Yo yijyaneyo se urebe ko baranagukubita ahubwo. Ubu ntabwo baragufata nk'umwesikoro. Nimwarangiza muvuge ngo iki, ngo imishinga irihe? Ikipe yambaye Sky harya, ngo ni Sky MKV card, ibyo ngibyo iri aho ngaho, ibintu bitabaho, bidakora, baringa. Bavuga ngo ikipe ntiyubakiye ku kinyoma, gute se? Ariko twabafashe tukabarahiza ku mugaragaro. Ababishaka, hano hari umuvandimwe w'umureyo. Namwandikiye saa 11, mubwira nti: "Rero mwaramutse, burya ingabo nyinshi ziyobowe nabi ntizitsinda urugamba, zirutwa n'ingabo nke ziyobowe neza. Karibu muri Gasogi." Urumva twandika amateka. Uyu ni umureyo ushaka araza kugira ngo umurahize, ariko icyangombwa si ukuza kurahira, ni ugutunganya iby'iwanyu, kuko turashaka abo duhatana. Baravuga ngo ndetse erega byanze nyine ko byanze se, byanze arabategeka. Ijambo ndi Haravuga ngo erega si ukubona yuko perezida wacu adakoze mu kinyoma, ariko twebwe nk'abakunzi n'abafana ntacyo tutakoze. Dushatse intangamara ntitwayirangiriza hano. Amasheke y'icyizere ko yagomeze kuba ari menshi. Ewana, arimo aratembera. Nta bindi, njyewe nta kindi nongeraho kabisa. Ibyo nababwiye nabibabwiye, ibindi mubyihorere. So ko mbona wunamye cyane? Ni umuntu ari kubwira nimbacira umugani wa Semuhanuka. Aya, ariko akantu kambabaje ngaka rero, nkubwize ukuri. Hano ndimo ndabona, ok, homme integre Beatus, nagushuje cyane. N'abandi bose turi kumwe. Narimo kumwe, ndimo ndabajomba ngo igikwasi ngo mu gisebe, mvuga ngo arabategeka. Icyo nakubwira ko inama zakozwe buri munsi. Ariko reka tubahe ku cyumweru gitaha. Aba basaza nibo baraba bakwiriye nabo, ewana, guhabwa umubatizo, nta bindi. Hanyuma ikindi ushaka kugira ngo mbwire abantu ngiki, ni uko mu by'ukuri tutagiye kubeshyana, igihe kigeze yuko umupira w'u Rwanda udafite Rayon Sport ntabwo waba uryoshye, ubyo ubyemere cyangwa ubyange. Kandi Rayon Sport idagadaga iraba yishe amakipe akomeye nka Gasogi. Ishaka kugira ngo ihure n'ikipe ikomeye, ibanze yikoremo, iyimaremo ijiga, bireca. Ikipe zikomeye nk'izi za APR, nk'izi za Kiyovu, nk'izi za Polisi, nk'izi za SD Kigali, zizakina nande se? Reka, Rayon Sport itari umupira, umupira ubishye, ubyemere cyangwa ubihakane. Abantu baba bihiwe. Reka guseka, mutabaruka. Ntabwo ikiganiro twakigiye siporo, ariko nabyo ni ngombwa, nibyo biriho. Ariko ni ubwa mbere nari mbonye, niba hari umuntu wanditse amateka mu gihe gito gishoboka, ni bwana Sadati. Umuntu ati: "KNC najyaga mujombagura ibikwasi, ariko uno munsi ndamugarukiye kubera ibi binyoma." Ibinyoma, ibinyoma, ariko nababwiye ibinyoma murantuka. Bavandimwe, bandugu, ibi ngibi ntabwo bikwiriye gukomeza gutya. Umva, arabategeka. Aya, reka komeza nawe gukomeza kujomba abantu ibikwasi. Arabategeka se? Ni umunani yarazwe. Hangiye inama zitabaye se? Ariko icyo ntekereza cyo, ntekereza yuko Rayon niyo aba Rayon, nta nubwo ari iy'umuntu umwe. Nese ariko ubundi aba Rayon ni bande? Mbwira aba Rayon. Nawe uri Tubivuge. umu Rayon. Njyewe? He. Twese naryo, ntabwo ndi umu Rayon. Njyewe iyo nza kuba umu Rayon, sinzi mbese twari kuzurunguta abandi. Njyewe rwose. Icyo nzi cyo, reka mbabwize ukuri. Ikosa rya mbere Sadati yakoze ni ukumva ko ashaka guhangana na Gasogi no kuyisenya. Ko Gasogi urayisenya se yagukoze iki? Icyo ni cyo cya mbere kibi ntekereza ko gishobora no kumukoraho. Aho kugira ngo atekereze mu kunga aba Rayon no gutekereza ibibazo byabo, we yishimiye guhora yumva ko ari muri duel na Gasogi. Gasogi yireke, Gasogi hari uko iteye, nta nubwo wanabishobora. Kandi nanakugiriye n'inama y'uko ibintu wabivamo, ariko amaherezo uraza kubivamo nabi. Ariko yamuritse tukamuhondera mu ikipe arimo, nawe yicaye hariya. Oya, ntabwo nifuriza Rayon Sports ko ikomeza kuba nk'uko iriho. Mu kuri kw'Imana, kugeza uno munsi rwose ntabwo ibyo bintu sinabyifuza. Nubwo wanga Rayon Sports, ntabwo wayifuriza kuba mu bihe bibi, waba wanga umupira. Umuntu ati: "KNC, ngira inama." Maze kunanuka kubera Rayon. Uzananyunyuka. Sibyo? Igihe kirageze yuko muri bose muri za fan club, ibi mbibabwiye nk'inshuti yanyu, aho muri mu ma fan club muve mu kinyoma, nimushyire hamwe. Ikibazo mufite ni imiyoborere mibi. Mbere na mbere mubanze musabe ukuri. Ukuri muraguhera hehe? Iyi MK Card yarakoze? Miliyoni 60 barazibahaye, ubundi irimo irakora? Kuki imishinga yose yaje hakoze iki? Uranyumva? Ibyo nimumara kubibona byose mubishyize ku murongo, muhitemo inyangamugayo. Uwayobora Rayon Sports, uko yaba afite amafaranga, nuko yaba ashobora guhuza aba Rayon, uyu munsi haje umuntu homme intègre akaza agahuza aba Rayon bose bakunga ubumwe. Igikomeye ntabwo ari uyobora Rayon Sports, igikomeye ni ugushyira hamwe kw'aba Rayon. Ni nacyo mbifuriza. Ariko kugira ngo mubigereho, bavandimwe, nimwiyambure sekibi w'ikinyoma. Kamubwire. Muve mu binyoma. Njye kamubwire icyagarura Rayon. Hey. Nk'uko RURA yigeze gufata ikigo kimwe gitwara abagenzi, ikajya kukimanaginga igihe runaka, ikakigarura cyasubiye mu buryo, nayo nifate Rayon iyimanaginge, hanyuma abayobozi bayo babe bahari badafite aho bahurira n'amafaranga, kuko amafaranga niyo agiye kumara abantu hariya. Ibi ndabivuze, amafaranga ya Rayon buri wese bari kuyareba niyo abamaze. Ntabwo ariko bimeze. Ku izina ry'Imana, ni amafaranga. Ahubwo ayo niyo makosa Sadati yakoze. Yatekereje ko waje mu kigega cy'amafaranga. Ntabwo ariwe gusa, umuntu wese Ageze ureba yarayabona. areba amafaranga. Ninde uyareba? Umuntu wese ureba muri Rayon. Oya, nta kuri ufite. Nawe utekereza nk'abatekereza gutyo. Gute se nyine? Ba Rayon. Ariko bayirekuye ubundi. Ba Rayon, nimureke umushinyaguzi uri hano, sibyo? Njyewe ndabagira inama. Abantutse mwese ndabababariye. Uvuye mu Ariko iki muturage. gihe mugezeho, mugeze ku gihe kibi. Mva, umuturage uri i Burayi se ngo: "Mwaramutse," ngo "abaturage b'Abanyarwanda bakunda ruhago turababaye pe," ngo "umuntu umwe Sadati yateza agahinda, akababaro, kwiheba gute miliyoni z'abaturage. Ndasaba aba Rayon bose ko twajya kumusaba kurekura bugwate ikipe y'abaturage." Hano hari umurebe witwa Olivier, ati: "Naragututse ku buryo buhagije, ariko maze kubona yuko ku isi y'Imana nta muntu w'ingirakamaro ukunda Rayon nka KNC. Watubwiraga ibintu twe tukigira muri za morale, birirwaga batubeshya kuri radiyo imwe, urumva n'abanyamakuru bamwe Sadate yari yashyize mu kwaha. Ariko ukuri, okay, ikinyoma kizenguruka inshuro ebyiri, ukuri kukivungarase, ariko kwarangiza kukakivudukana, kukagikubita inyuma." Hari igihe navuga nti hari abanyamakuru bahembwa ku matelefone yabo. Ntabwo abantu bavuze ngo ariko ibyo uvuga utavuga imikino. Ndavuga imikino ni iki? Ntibari bandiye. Amakuru mfite se ko nabo bashobora kuba barambuwe. Barabambuye. Harimo umwe ufite imodoka ye ntoya ukuntu, parikingi ziri kumuhiga. Ariko uyu munsi si vendredi? Yes. Ayayayaya. Reka nibyo turaganira mu kanya bifite aho bihuriye n'ubuzima, Ariko kuko waretse icyizere cyo kubaho ngo cyarazamuye. Esperance de vie. Ya, espérance de vie. Ariko bamwe mu baturage baba batari kubaho ngo cyaramanutse. None n'ahangaha naho icyizere cyo gukomera, bamwe baravuga ngo cyarazamutse, ngo na Sadate wacu. None abandi nabo bati cyayoyotse, noneho na Muhajiri w'abandi. Urumva bidafite aho bihuriye se? Hano ruvuga ko ngo umuntu agundira ikipe nka Rayon, yayigundira gute? Umva mu ntano. Ubwira kenshi uti ndakugarukiye kabisa, nari narakwanze. Kungarukira. Ariko Rero nanjye kambabwire, ibitutsi mwantutse byose.